mwarogera cyangwa umugore wawe bigira urahazi ariko none se guseka ni ikibazo ra nababwira iki ariko se ubundi barinda baguseka uhagaze waje tukagenda gatamba ushoreye igare rigerekeranyijeho imifuka umugore wawe nakuri inyuma ari kwisunika ega niko bugenda buri gihe mvuye kurangura ntegera nkazamuka kugira ngo ansunike bose tuze mwe mu dukopa ifu y'igikoma bigira imana ko mubona ruzinda nayitwira nyiramatama nawe sinzi icyo urimo reka ntitwakibeshya ngo tubakope tuzi ko mutajya mwishyura rwose ngo iki ariko si pesiyo karame nawe koko nanjye iki si wowe twari kimwe ejo bundi twese dutunzwe n'inkunga none uratwishongoraho ngo ntitujya twishyura nk'aho utakennyeho ngo wumve uko bukene buryana ashaka ndabizi nabayeho mbeshejweho n'inkunga ariko inkunga nahawe niyo nahereyeho niteza imbere murabizi rwose natwe agacupa ntikatugwaga nabi ariko aho kunywa tubiri yarigomwaga tukagura kamwe tukagasangira tukizigamira mu itsinda naho twakuye igishoro rwose none ubu dufite butike sha dushobora kubona ibyo tugaburira abana bacu tukita ku isuku twaguze n'iri gare ridufasha mu bucuruzi bwacu ndetse nyine tworora n'amatungo magufi dufite n'umurima twarasemberaga di abyumvise sha gatambira we ngwino tugende mbega abantu ngo baratwirataho ubaye amagambo yose muyavugishijwe nuko tubasabye kudukopa ifu y'igikoma ko nuko duhuye ariko n'ubundi twari dufite gahunda yo kuzaza kubasura nyiramata kuko icyifuzo cyacu ni ugufasha abo twasize inyuma nabo ngo bazanzamuke niko se bigirimo ndakumva ngaho ndangera aho wacishije icyo giti se sha nanjye ngiye igiti kigenda gitese kandi kigenda uko namwe barabazi di sinabyumvise se ayo ni amagambo adafite ishingiro n'ukuri nta kindi twakoze rwose uretse ibyo maze kubabwira ibyo byo gukura amaboko mu mufuka tugaranira kwigira dukoresheje amaboko yacu nyine tukagira ibyo twigomwa byadutwaraga umwanya n'amafaranga byose ahubwo tukayakoresha mu biduteza imbere wabyumvise gatanga wabyumvise ubu mugiye kuvuga ko iriya butike mwayitangije muhereye ku nkunga babahaga none nakubeshya ko reka nkubwire njye n'umugore wanjye twaricaye turavuga tuti ese nk'ubu inkunga ihagaze byagenda bite twasabiriza se twabaho dute sha icyo gihe ntako twari tubayeho pe dusanga ubuzima turimo rero bwo kubeshwaho n'inkunga bwazaduteza ibibazo bikomeye tugira ibintu bimwe na bimwe tuvuga tuti ibi tubiretse ntacyo twaba amafaranga twabitangagaho dutangira kuyizigamira ntimuzi ko natangiye no kujya mu masoko nkarangura ibitunguru ndetse nkongera nkanabiranguza ndabizi cyane bigira imana yaranguraga ibitunguru nanjye nkarangura agatoki k'imineke tugacuruza tugahuriza hamwe naho iriya butike yavuye nta handi ni ukuri ko natwe twakura muri ubu buhanya bw'ubukene no kubeshwaho n'inkunga nyiramata birashoboka da ariko se wa mugani ko iriya nkunga itazahoraho nitudashishikarira umurimo ngo dukore urumva ubutindi bw'ubukene tuzabuvamo dute ni ukuri kuva mu bukene birashoboka cyane mu bwanyu mubigizemo uruhare inkunga muhabwa mwayiheraho mukiteza imbere rwose nibyo pe muri urugero rwiza rwo kwigiraho bigira imana yego urakoze cyane wowe n'umugore wawe sipesiyoza murakoze cyane muradukanguye nuko mugabo mugore rubyiruko kura amaboko mu mufuka uharanire kwigira ukore kuko umurimo uwo ari wo wose ukoranye umwete uguteza imbere ukivana mu bukene niba hari inkunga uhabwa ikoreshe neza ikunganire mu iterambere ryawe uzirikana ko ubufasha butazahoraho. Ubu butumwa mubugejejweho n'Urunana Development Communication ku bufatanye na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu Minaloc na GIZ.